hili taifa ambalo tuanze kufanya haleluya. Bwana sifiwe. Tuigize Bwana sifiwe. Abafite mikoro Bwana sifiwe. Haleluya. Abari hano tubane duhimbaze Imana. Bwana sifiwe. Haleluya. Tuzama Imana ibiganza bitandusha. Hanyuma turirimbe gahoro. Tugende mu ikorari. Turirimbe gahoro, tubanze turirimbe ikorari gahoro. Muza mikrofone begereje hanyuma tuze kuza kubona kwiruka. Reka tuzanye hano tuzama Imana ibiganza.
invitation. Umuntu wese ukura igisubizo unyurwa n'imihimbano byabo nkanjye uwo munsi tuzabana nabo kugira ngo dufatanye nabo muri live recording. Rero Aimable akande ahandi umukunga w'iminota 2 Joyce na Brown nango barakunda iminota 2 kugira tumara dukomeze igisubizo turabakunda mukomeze gukomeza. What's
igisubizo bagaruke hano batanga impano yabo.
ibiganza. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Tugeze gusirimba. Ariko tubaza gushyira gusirimba. Tuzame Imana ibiganza. Haleluya. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ongera ucurange noneho basanga ubuzima. Ni umunsi w'ibirori. Yes. Twashingiye muri Gisubizo nta kindi kintu tuba tugendereye ukwiye gushima Imana ku kiba yakoze. Turi kumwe n'umuyobozi wacu Alfred araza kuvuga niwe mukuru w'igihugu ndabizi. Hanyuma impamvu yaragize aba nk'uye kurabukeya twiruke tugere hariya twongere dusubire tugaruke hanyuma nk'umuyobozi umwanya w'ijambo. Umuryango wa Gisubizo dufite ibyishimo byinshi, niyo mpamvu tunabigaragaza mu ndirimbo no mu bikorwa, tukabikora mu magambo. Turashima Imana yubakira ejo heza, tuzamurira Imana icyubahiro. Twebwe abagisubizo ko muzamura amaboko kubw'icyubahiro cy'Imana. Imiryango iba yarabyaye abana ikabarera, ariko Joyeuse n'umwana iwabo wabaga Uvira aba hano i Kigali, bivuze uruhare runini n'umwanya munini amarana natwe. Turashima Imana ko aduhesheje ishema akaba akoze ubukwe bwiza. Aya matsinda tubamo yahindutse nk'imirara, ahinduka umuryango. Iyo umuntu agize ibyiza byitwa Gisubizo, ndetse n'iyo agize ikibi kimubaho bazavuga ngo wa muntu wo muri Gisubizo. Rero iyo dushingiye umwana w'umukobwa akarinda ubusugi bwe, akarinda ubukobwa bwe, akarinda kwandavura,
agahesha ishema imiryango. Duhaye Imana icyubahiro. Turakwakiriye papa, wisange muri Gisubizo, uzisanzure, urakiriwe. Icyo ushaka cyose muri Gisubizo uzakibona, kandi turwaye umugeni mwiza. Nta kibazo, nta gushidikanya dufite mu mitima yacu, kandi bizagenda neza. Dufite impano rero ya famiye ye abarizwamo, bayamushyikirize. Famiye Mucyo abarizwamo, papa wewe Rutebuka, hanyuma nakurikiye abakobwa mutange impano barakibashyiriramo muri gusubira mu myanya kugira ngo tureke gutinda. Gushimira imiryango yose, gushimira ababyeyi baje Joyeuse cyane batubwira icyizere kuko twarafatanyije kurera aba bana, kandi turishimye cyane. Abatarashaka nawe mufata amavuta ubutaha tuzabashyingira mu izina rya Yesu. Hanyuma ya Gisubizo muri rusange, abayobozi, perezida mwayimushyikiriza n'abandi mugize komite. Tuzabasura, tuzakomeza tubane nk'uko twabanaga muri inshuti zacu n'inkoramutima. Twifurije urugo rwiza. Imana ibahe murakoze. Arakoze rero Gisubizo n'inshuti zacu. Gisubizo turabakunda, ariko ngo hari umukunga wo kubicaza. Amambure kanda ahandi twihuse basubire kwicara.